urugendo ruva i Kigali rugana i Huye si rurerure cyane ariko rukaryoha kurushaho iyo witeganyirije impamba. Abakoresha umuhanda hambere habaruhukiraga i Nyanza akaba ariho bafatira icyo kurya n'icyo kunywa mbere yo gukomeza urugendo ruva cyangwa rwerekeza i Kigali. Mu 2020 havutse ishoramari rishya rifasha abari ku rugendo kubona aho bugama izuba no kuruhukira by'igihe gito basoma ku ikawa y'u Rwanda. Ni ishoramari ryatangijwe na Rubagumya Stafford mu murenge wa Musambira mu karere ka Kamonyi. Uyu mugabo binyujije muri coffee shop yise Stafford Coffee yakira abagenzi bakoresha umuhanda Kigali Huye by'umwihariko abakoresha imodoka zabo bwite. Iri shoramari ryibanda hanini ku ikawa ifite icyanga ryatanze igisubizo no kwihangwa ry'imirimo muri ako gace kuko mu bakozi bahawe makazi abagera kuri 60% n'abi Musambira. Rubagumya amaze imyaka irenga 14 akora mu bijyanye n'ikawa kuko yabanje gukorana n'ikigo cyitunganya kikayohereza mu mahanga. Ibyo byamuhumuye amaso asobanukirwa neza iby'iki gihingwa. Yahisemo gushinga ahantu azajya yicururiza ariko akanafasha buri wese wifuza kuyisogongera kuyibona bimworoheye. Kuri we ngo kawa ntikwiye gukomeza kwitirirwa abanyamahanga gusa kandi abanyarwanda bayihinga batazi icyanga cyayo. Rubagumya muri 2019 nibwo yatangiye kugira icyifuzo cyo gutanga umusanzu watuma umubare w'abanywa ikawa mu Rwanda wiyongera, kuri ubu uri kuri 3%. Igitekerezo cyo gushyira coffee shop hano ni igitekerezo namariye kinini cyane bitewe n'uko mbere ko nkora business nanjye nari muri kampani yakoraga ubucuruzi bw'ikawa cyane cyane bwo kohereza hanze, aho nakoraga ingendo nyinshi cyane muri uyu muhanda minini cyane ihuza Kigali ndetse n'intara. Ariko kimwe naje kubona ko harimo ikibazo cy'uko umuntu agenda urugendo rurerure umuntu abasha kubona ahantu ashobora kuba yabona ikawa yo kunywa cyangwa se ikintu cyo kurya cyangwa se abona ahantu aba yakoresha ubwiherero bwiza busukuye kugira ngo abashe gukomeza urugendo rwe. Indi mpamvu ni uko twasanze ko igihugu cyacu sekiteri y'ubukerarugendo irimo iratera imbere cyane ariko ntabwo ifite izindi serivisi ziyunganira mu nzira. Indi mpamvu ni mu rwego rwo guteza imbere cyane. Tumenyereye ko ibyiza byose bijya mu mijyi, ugasanga coffee shop nziza ziri mu mujyi, amahoteli meza ari mu mijyi, yaba iyunganira Kigali cyangwa se yaba Kigali ubwayo. Rero kuzana igikorwa nk'iki ngiki hano ni uburyo bwo kongera guteza imbere icyaro, kuvuga ngo ntabwo ibyiza byose byaguma i Kigali. Ikindi umuntu uri hano uvuye i Kigali cyangwa se uvuye mu mijyi minini aba akeneye kugira ibindi binabona bitandukanye. Impamvu Coaster tutazibona hano cyane ni modo ya business dukorera. So twayikoze modo ya business ya stopover ariko itagetinga tufite amamodoka yabo giti cyabo, itagetinga amamodoka y'abakerarugendo. So rero iyo tuza kongeraho n'abagenzi bagenda mu makwasiteri ntabwo tutari kubasha gutanga serivisi dushaka gutanga kuko umuntu uje hanga ntabwo aba afite iminota irenze 15. Coaster ifite abantu 30 bose hari baba bakeneye kurya no kunywa. So ugasanga hari abo serivisi igiye gupfira. So biba ngombwa ko dufata igice kimwe cya clientele kugira ngo serivisi tuyitange neza ndetse n'abatuganye babone ibyo bashaka byose mu gihe gito cyane gishoboka. Abakiriya baraboneka. Twatangiye ndetse no mu gihe gikomeye cya Covid twatangiye mu 2020, ariko kuva dutangiye twabonye clientele igenda izamuka umunsi ku wundi kandi abantu bose bageze aha ngaha bavuga ko byari bikenewe. Hanyuma ku cyo abaturage aho dutuye hano iyo uzanye igikorwa nk'iki ngiki kibanza bikunze hari icyo bihindura ku buzima bw'abaturage aho dutuye. Icya mbere nk'ibyo dukoresha byose hano yaba ibyo kurya yaba n'ibindi bikoresho tubigura mu baturage b'inaha ndetse twatanze n'akazi. Dufite hafi 60% y'abakozi dufite ahangaha hano ni urubyiruko rukomoka hano, urumva twatanze akazi kandi batunze imiryango yabo nabo bakitunga ubwabo. Stafford yose ifite abakozi hafi 45 barimo abatunganya ikawa abo twita baristas, harimo abayiseriva, harimo turanteka,
utanga ibyo kurya ugahemo n'abateka ibyo kurya n'abakora amasuku harimo abakozi b'ingeri nyinshi cyane gukora business nk'iyi wakira abantu b'ingeri nyinshi cyane bamwe mu bakiriya twakira hari n'abafite ubumuga butandukanye hari abafite ubumuga bw'ingingo hari abafite ubumuga bwo kutavuga rero nkimara gutangira business natekereje ndavuga ni kuki mu rubyiruko dufite nshaka guha akazi cyangwa se akazi kuki tongeramo abana bafite ubumuga bwo kutumva no kutavuga mbitekerezaho ndangije nshaka ishyirahamwe ryabo ndabegera ndababwira nti ndashaka gushaka abana b'urubyiruko bafite ubene ubumuga ariko badafite amahirwe yo kubona akazi kuko hari ukuntu sosiyete igenda igasa nk'aho ibibagiwe ukabasanga mu mago y'iwabo kandi nabo bafite ibibazo bashaka gukemura ku giti cyabo noneho ndangije ni mu bana batandatu ngira mbaye amahugurwa yo gutunganya ikawa gutunganya ikawa ni umwuga nk'indi yose watunga umuntu kandi utunze abandi nkabo ndavuga nabo kambahe aya mahirwe coffee shop iyi ngiyi niyo nini cyane dufite niyo nini kuko isavinga abantu benshi iseriva abantu benshi iganwa n'abantu benshi kuruta ahandi ahandi dufite i Kanombe naho harahari ni hatoya ariko product dutanga ni zimwe bitandukaniye kuri gift shop ubona hano ho ntabwo tuyifite ariko ikawa ni imwe ndetse n'izindi items bijyanye n'ibyo kurya ni bimwe ariko wenda nsobanuyeho mu buryo bwimbitsemo dufite modo ebyiri cyangwa se ubwoko bubiri bwa coffee shop twatangije hari coffee shop zikora mu mazu ari zita coffee houses cyangwa se inzu zo kunywera mu makawa izi ngizi dufite ebyiri hano ni Kigali ndetse n'ahandi tuzafungura i Nyanza mu gihe cy'amezi abiri cyangwa se atatu ariko tukagenda indi moderi noneho ya coffee shops zikorera mu makiyosike nazise coffee boxes iyo modeli rero ya coffee boxes cyangwa se coffee shop zikora amakiyosike ni modeli natangiye muri 2019 ngamije cyane cyane gushishikariza abanyarwanda kunywa ikawa dukemura ibibazo bibiri ikawa ya makeya ni ukuvuga ngo ikawa ihendutse abantu bose bakisangamo ikawa umumotari yagura yabasha kwigurira umutaximeni umwana ucuruza mituyu noneho no gukemura ikibazo cya uburyo abantu bayibona accessibility uburyo bayigeraho noneho byoroshye kugera kuri iyo coffee shop kubona ikawa mu buryo bwihuse izo kiyosike umuntu iminota myinshi yamara iminota itanu ariko iyo ugiye kuri coffee shop iminota ntabwo ijya munsi ya 15 kubera ko harimo gushaka parking harimo gutegereza iminota 15 urumva ni 15 gukuramo 5 dusevinga iminota 10 y'abakiriya bimenyerewe yuko tunywa gatatu ku ijana y'ikawa yacu nk'abanyarwanda ikawa yose twikorera mu gihugu tunywa gatatu ku ijana kayo nyine gusa rero iyo modo nayo izanye ifatanyije na NAEB kugira ngo twongere uwo mubare byibuze tuve kuri gatatu ku ijana tujye ku 15 ku ijana mu gihe cy'imyaka 5 cyangwa 7 muri 2018 naguze akamashini gatoya gatunganya ikawa mu rugo ndagafata nkajyana muri gare ya Kimironko nshakamo umuntu wari ufitemo umwanya mu iduka ndamubwira ni mfasha kureba dushakamo umwanya mutoya aho nshyira imashini yanjye hari ikintu ushaka kugerageza ampa umwanya ati urashaka gukora iki ndashaka kureba ko nacuruza ikawa ya makeya bano bantu benshi birirwamo hano bakayinywa ankodesha umwanya mfata imashini yanjye nyitera aho ngaho ndangije ntangira gukora ikawa 500 ndetse n'igihumbi abakiriya banjye ba mbere babaye abantu batwara abataximeni abantu batwara amatagisi abashoferi batwara amatagisi abana bacuruza mituyu ndabikora mbona birashoboka
mbona ko ni inyota irahari yo ko abantu bashaka kunywa ikawa nziza kandi iyo kawa nagurishaga 500 cyangwa se n'igihumbi ni kawa nziza n'ubundi twohereza mu mahanga so birashoboka ko wagurisha ikawa ya makeya ariko udazamo n'igiciro cyane coffee box rero ziherereye I Kigali nashyize coffee box muri University of Kigali irahari hari mukuri University of Tourism UTB Sonatube hari yo fiti Kanombe hari iri Kabeza hari iri Kayonza mu mujyi naho ngaho ziherereye none nani tuzajya twongeramo za Remera no muri za gare no mu bitaro bitarenze uyu mwaka abandi bakora ubucuruzi nkatwe nk'ubu ngubu ndabasaba ko turenga gushaka inyungu gusa ahubwo tugiye mu no kugera kuri muhinzi uhinga ikawa umuhinzi iyo umufashe neza ukamushimisha bisobanuye ko iyo kawa ahinga uzayibona mu gihe kirekire umuhinzi natabona inyungu mujya akora iyo kawa sinzi ko tuyifite igihe kirekire kirambye so rero ni dukore amazu menshi abantu dukundisha abanyarwanda kunywa ikawa bayikunde bayigure bayitaye no mu mazu yabo bidufashe amafaranga kongera ingano y'ikawa inyobwa mu gihugu ndetse bizadufasha no gustabilizinga cyangwa se ku gico gihabwa umuhinzi w'ikawa kudahungabana cyane umunsi we cyazamutse cyane ejo kiba cyaguye cyane mu gihe abanyarwanda binywera ikawa yabo cyane n'umuhinzi bizamugiraho ingaruka nziza muri ubwo buryo